Wow! Uwitwa Cedric yongeye guhura n'uwitwa Alisa barahoberana, twese turishima, amarira araza, bararira, bibwirana uko bakundanye. Twari tuzi neza yuko uwitwa Cedric namara kubona uwitwa Alisa azakomeza akamushinja yuko yaba yaramutwariye kampani, ariko bamaze gukubitana amaso byose bijya ku ruhande. Mwibuke ko Cedric yakunze uwitwa Alisa cyane, na Alisa aza kumukunda cyane kandi amukundana n'umutima we wose. Rero bagikubitana amaso imitima yose yahise ihura, yita yibwira ati nari nkukumbuye kandi nanjye nari nkukumbuye. Nuko barahoberana, twese aho twari turi twakumye amashyi turishima, kuko twari dutegereje kubona uru rukundo rujya ahagaragara, ndetse noneho babwirana yuko bakundana. Rero barize, bararira, barakomeza bararira cyane, kugeza naho uwitwa Lucky wari ubicaye iruhande yabwiye ati okay, that is enough, ibyo ngibyo birahagije, ngaho mureke noneho dutangire turebe ku bindi. Ati rero ndi mu kirego cyawe Cedric, rero ugomba kumpa details zose kugira ngo tubashe kugikurikirana. Cedric rero yahise amubwira ati rwose, kandi cyane kuko Cedric yaranishimye yamaze kubwira umukunzi we yuko amukunda kandi amukunda cyane, n'undi yamubwiye ko amukunda cyane. Witwa Alisa yamusabye imbabazi, yamubwiye yuko bitemewe, atigeze amenya yuko burya yatanze ibintu bye byose hejuru ya muhimu. Undi witwa Cedric amubwira ati nuyigira ikibazo, byose byatewe n'uriya muhimu witwa Shalom. Rero yakomeje kubwira uwitwa Lucky ati burya Shalom afite impapuro mpimbano, cyangwa afite impapuro za kopi, ntabwo ari iza mpimbano, ariko ni impapuro zitari iza original, ati nizo afite. Rero arangije ahita amwereka iza original. Aho ngaho rero twavuye turangije duhita twiyizira ahari uwitwa Dani ari kumwe n'umukunzi we Kami. Rero bari barimo kuganira nabo ubwabo bakumburanye. Ntabwo turi buze kuhatindaho kuko nta gishya cyahabaye, ahubwo uwitwa Lucky yaje kumenya, yaje guhita agana uwitwa Tricia, ajye kumubaza amakuru y'ibijyanye n'impapuro, nimba ari kopi, nimba atari original. Rero uwitwa Tricia yamubwiye ati rero burya ngewe nari mfite trip muri Korea, nyuma yaho rero bansabye yuko ngomba kujyana impapuro z'original kugira ngo bazabashe kwikorera kopi. Njyana iza original kuko cyane ambasade ya Korea niyo yari yabinsabye, kuko ngiye mu butumwa, bityo rero njyana impapuro za original. Ubwo ni ngombwa ati boss wanjye yatanze impapuro za kopi, nyine ziri kopi. Rero birakomeza, noneho tugaruka kuwitwa uyu nguyu witwa Gihozo. Yari ari kumwe na papa we. Rero papa we yari yahangayitse, mwibuke ko papa we ibintu by'ubukwe rwose aba yabishyushyemo cyane. Yarimo kubaza rero aho uwitwa Alisa yaba yagiye. Ati Alisa yagiye hehe, kari we dushaka? Ati Alisa yagiye hehe? Undi aramubwira ati Alisa ashobora kuba yagiye kureba Shalom, kuko bose bamenye iby'uyu musaza, kuba bamubwira ati Alisa ari kumwe na Shalom, kuba bamuturisha nyine. Ahita yumva nyine ko ari abantu akeneye yuko ashyigikiye. Yahamagaye rero Alisa, telefone ye yanga gucamo. Hamagarira Shalom, telefone ye yanga gucamo. Muri ako kanya nibwo twabonye n'uwitwa Shalom arimo kumwe n'uwitwa Kami, arimo kumwaka impapuro z'amakonte. Mwibuke yuko yari afite gahunda zo kugurisha ino kampani, yarangiza akigendera kandi ntazanagaragare muri ubwo bukwe abantu bose bahinzemo. Cyane ko twumvisha avuga ati uyu muryango waransuzuguye, yaba papa we yaba Alisa, bose baransuzuguye. Ati rero bagomba nanjye kunegereza ku munsi w'ubukwe, bakambura kabisa, bakambura ntagire n'umwe umbona. Rero aho ngaho niho twakomeje
kubona uwitwa Kami ahita amubwira ati buriya rero ntabwo impapuro njye uzibika zibikwa na manager cyangwa ari we Trisha, ati rero ugomba kumutegereza akaba ari we uza akazikwihera. Undi arakomeza amubwira ati ariko izo mpapuro se arazitahana, ati ko nzikeneye. Mwibuke yuko uwitwa Cedric yabwiye Kami ati mutangire musuzugure uyu Shalom, mumusuzugure ntagire ikintu azajya ababwira ntimukacyumve. Rero Kami yambwiye ati reka sinshobora kujya mu mpapuro z'abandi cyangwa mu madokima y'abandi, cyane cyane yuko mba nazi naho babishyize. Nyine nko kumubwira ati rindira, kandi wibuke ko ari boss wawe hano, ntabwo wamubwira ngo urindire, n'ikimenyimenyi mwahamagara n'uwitwa uwo manager wagiye akabikora. Rero uwitwa Shalom ashatse guteza amahane ariko abona nta kindi kintu yakora, arahaguruka abwira Kami ati uwo nguwo naza umbwire. Rero twaje kubona uwitwa Alice agera mu rugo ari ibyishimo ari byose, arimo guseka yishimye cyane ameze neza. Niko kubwira uwitwa Gihozo yari arimo kumubwira ati noneho urimo guseka aho ngaho, papa naza murabonana. Rero yamubwira ati ibyo ngibyo ntabwo wenda n'ubundi maze iminsi papa wanjye mubeshya. Ati rero undi rero Gihozo ukunda amakuru, ati gaho rero mbwira amakuru, ko icyo urimo kugaragara gutyo ko wishimye bigeze gutyo noneho ko wishimye. Undi aramubwira ati rero ati ntabwo wabyumva neza yuko maze kubonana na Cedric namwiboneye n'amaso yanjye, namwiboneye Cedric wanjye, urukundo rwanjye, uwo nkunda cyane namwiboneye. Mu gihe bari barimo kuvuga ibyo ngibyo, mwibuke ko Gihozo yari abizi ko na Cedric ahari. Arangije witwa papa we yahise aza, Gihozo agira ubwoba ahita yigendera. Arangije rero aramubwira ati mbwira ahantu wari uri. Undi aramubwira ati nari nagiye kureba ibintu bya sare. Mwibuke ko uyu mukobwa habe n'ikintu na kimwe yitayeho cy'ubukwe, ariko kuko bamaze kumenya papa wabo ibintu aba akeneye nibyo bamubwira. Ati rero ngomba kugira ute, nibyo nari nagiyemo, twagiye kwishyura amasare, twagiye kureba abazadekora dekorasiyo, ibyo byose. Papa rero yabyumvisha ariko asa nkaho abishidikanyaho byose. Gusa papa niwe akomeza gushaka uburyo asunikirizaho n'umukobwa kuri Shalom, na Shalom twamaze kubona yuko atagikeneye Alice, ahubwo ashaka guhemuka n'ubuhemu bwe. Aho ngaho rero twavuye turangiza twizira kuri Iraki rero yari arimo guhamagara barimo kuvugiraho, arimo kuvuga ati ubu ngubu noneho igihe cya Shalom kirageze yuko afungwa agafatwa. Mwibuke Shalom ibintu byose yakoze, mwibuke Shalom yari ikaduca mu bintu bya Shalom byose yakoze. Mwibuke Shalom yashimuse uwitwa Alice, akamushimuta kugira ngo abashe abone kampani ya Cedric imujye mu maboko, kuko yari abizi yuko Cedric akunda Alice byo gupfa. Niyo mpamvu byanamworoheye bikamworohera kuba yabwira Cedric ati sinya unkirireho iyi kampani kari iyanjye, ubundi mbone gufungura witwa Alice. Rero icyo ni icyaha cy'iterabwoba cyangwa cyo kwihesha ibyawe, bitewe nyine kwihesha ibintu by'abandi bitewe n'uburiganya. Ibyo ngibyo twamaze gusobanukirwa ko ari ikosa. Rero hari icyo gushimuta ndetse no kuba yarihesheje iby'abandi, ibyo ngibyo byose twabibonye, ndetse no kuba n'ibindi bibazo. Rero twaje kubona rero witwa Shalom ahura n'ikibazo gikomeye cyane. Shalom yahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo kimeze gute? Shalom yahuye n'ikibazo cy'uko aka kanya wa wundi bari kumugurira yambwiye ati rero igihe cyo kugurisha ntabwo bigikunze, wa mujura we, wa muhemu we, ati ahubwo nimba uzi ubwenge
aka kanya uzi ubwenge, kuko ibyawe byagiye hanze, ibyawe byagiye ku karubanda, ibyawe ubu ntabyo ugifite. Ati rero nimba uzi ubwenge ushatse wakura amakawe karenge, muri make nimba uzi ubwenge wacika. Ese Shalomo ubu agiye gucika? Ese Shalomo bari bumufate? Reka turebe igice cy'ubutaha. Gusa Shalomo byanga byakunda hano aracika, kuko nadacika barahita bamufunga, kuko ibintu byose biramuhama. Ciao mukomeze mugire ibintu byiza, mukanda subscribe kugira ngo ujye ubona video zacu.